Ushobora kuba wumvishe amakuru ari gucicikana hirya no hino avuga ko umubyinnyi Titi Brown na Nyambo Jessica, uzwiho kuba ari umukinnyi wa filime, abangaba bakomeje kubica ku mbuga nkoranyambaga ko ari ababesto. Ariko uraza kubona, niba utaranabibona, uraza kubona ko bagiye gukora ubukwe. Ni cyane ko bamaze gutangaza itariki bazakoreraho ubukwe. Urasabwa kunkurikirana rero ikiganiro ukageza ku musozi wacyo kugira ngo usobanukirwe ukuntu byose bimeze. Ngewe rero mugiye kubana nitwa Justin Inararibonye, iyi ni Badro New. Ndagusaba gukanda subscribe kugira ngo utazacikwa n'ibindi biganiro by'ubutaha. Rero dukomeje, ejo bundi nibwo umubyinnyi uyu Titi Brown yaje gushyira ikiganiro hanze cy'uburyo twavuga ko ari prank, yasabye urukundo Inyambo ariko akaza kurumwima. Iyo ni prank, ni video, ariko ntabwo wayizera 100% kuko hari igihe aba ari content baba bari gukora. Gusa aba babesto bamaze kumenyekana ku mbuga nkoranyambaga cyane ko abantu bose basigaye babazi ko bakundana nyine urukundo rw'ababesto. Ariko nyine Titi yaje kumusaba urukundo bya nyabyo, Nyambo aza kumubwira ko n'ubundi bakundana, atari ibintu ko n'ubundi bataba ababesto bangana, n'ubundi bakundana. Titi Brown aza kumubwira ko ashaka urukundo rwa nyarwo, apana urw'ababesto, ashaka urwo ashaka ko amubera girlfriend, ariko Nyambo nyine aza kubyanga. Gusa iyi ni content bari bari gukora, ariko hari ibintu bya nyabyo baje kuba bavuga biri kunyura ku mbuga nkoranyambaga ko aba baba bagiye gukora ubukwe. Ese koko nibyo, cyangwa ni udutwiko nyine tw'abanyamakuru bamwe na bamwe? Yego, mu by'ukuri ntabwo aba ngaba bagiye gukora ubukwe, kuko bakundana urukundo rw'ababesto, cyane ko buri wese afite umusheri. Yaba Titi Brown afite umugirlfriend, yaba Nyambo nawe afite umuboyfriend. Rero biragoye ko bo ubwabo bavuga ngo bagiye gukundana kandi nyine bumva bafite abandi bakunzi. Rero ibyo abanyamakuru bamwe baba bari kuvuga ko bagiye gukora ubukwe, rwose hari igihe baba babeshya, cyangwa se nanone ntabwo twabirenza ingohi, cyane ko hari ukuntu abantu b'ibyamamare bakora ibintu bari kugira ngo batwike. Rero ushobora gusanga n'ubundi bakundana, ariko bakaba barabishyize mu buryo bw'ababesto kugira ngo izina ryabo rikomeze kuvugwa hirya no hino. Rero reka tubitege amaso, nibakora ubukwe nyine ubwo tuzabibona, nabwo nibatabikora turahari ngo turebe ibyabo uko bazabikoramo. Aba bajene rero bamaze imyaka igera kuri 3 ari ababesto. Urumva bamaze igihe kirekire ari ababesto. Mbere y'uko Titi Brown afungwa, mbere h'umwaka umwe, niho baje kumenyana. Titi Brown rero yaje kujya muri gereza agumamo imyaka 2 yose, n'ubundi yari aziranye na Nyambo. Rero urumva ni 3 bamaranye ari ababesto, bakundana nyine ruriya rukundo rw'ababesto. Ariko mu by'ukuri batweretse urukundo rw'ababesto, ntabwo tuzi niba bazagera igihe bakatwereka urukundo rwa nyarwo rutari urw'ababesto, rw'aba boyfriend n'aba girlfriend. Ubwo nibarutwereka nyine nabyo tuzabyishimira, kuko n'ubundi uburyo baba bafatanye ni abantu bakundana nyine, buri wese icyo akoze undi nawe akora icyo, ukabona nyine ni ibintu bishimishije cyane. Ubwo ibyo bazatwereka tuzafata ibyo ngibyo. Uyu rero Titi Brown akaba n'umubyinnyi ukomeye cyane muri iki gihugu, aho abenshi bakunze kuvuga ko ari we mubyinnyi wa mbere muri iki gihugu, ko ashobora kuba aruta General Benda. Ubwo nawe uratubwira uwo ukunda, kuko ahangaha bavuga. bitewe n'uwo bakunda. Nawe ushobora kutubwira muri comment bitewe n'uwo ukunda, ukatubwira ati ni Titi Brown cyangwa se ni General Benda uzi kubyina cyangwa se ni Shakira, ukatubwira wowe ukunda muri comment. Aha rero ndabashimiye, njyewe nitwa Justin Nararibonye. Kora subscribe kugira ngo utazacikwa n'ibindi biganiro. Amahoro y'Imana abane nawe.